Ufite mu mutwe mutuzuye. Aya, ibyo. Zose arakureba akagufata nk'injajwa. Imana wagize ufite umugabo muzima. Iyo ufite umugabo w'umwasama nkawe, ntabwo rwari kumara akanya. Indaya y'umugore ifite yakira abagabo batatu. Munsi muraza kwihangana tuze kuganira kuri Miki wa Aga Promoter. Wumve neza yuko ibya Miki byo biteye ubwoba. Ese uzi yuko Miki yihandagaje agatuka Scovia ngo yarasaze, afite uburwayi bwo mu mutwe? Wowe nanjye uko turi kubyumva, nanjye niko. Nujya kuri YouTube cyangwa ugasearchinga Miki ari gutuka Scovia, uraza gusanga videwo ze zirenga nk'igihumbi zamuvuzeho. Nujya kuri TikTok urasanga Miki koko atajya atoberwaho. Instagram ni uko. Ahantu hose uzi hari urubuga nkoranyambaga, hose hose Miki ntahatinya ngo gutuka Scovia. Uraza kwihangana gato ubanze wumva aka kajambo gatoya Miki yavuze, nze dukomeze. Munsi nzakwicarira kuko nawe ungeze hano, wa mugore we, ungeze hano. Uwuhe se? Ungeze hano. Uwuhe nyine? Ah, uramuzi. Nta gutinda, nta gushidikanya, Scovia nawe umva amagambo yavuze ari kubwira kuri Miki. Murarata ubuzima bwanyu kandi abantu ari indiscipline. Murarata ubuzima bwanyu abantu ari abapagani. Muri iyi si dufite abantu batatu tubana nabo: umuntu ukwanga atakuzi, atarakubona, akababazwa n'icyo wakoze kizima n'icyo wageze, akakwanga completely. Nyamara aya magambo yose hagati ko guterana amagambo gutya, ntabwo ari uko Scovia Mutesi adafite uburenganzira bw'uko yavuga ati: "Miki nimugende mufunge, nzamukuramo." Ese Miki uri guhangana n'umuyobozi ukomeye wo mu gihugu cy'u Rwanda, umuntu uhagarariye abanyamakuru bose bo mu Rwanda, umuntu wahawe na anti-balles na Perezida Paul Nyakubahwa, akamubwira ati: "Uyu ugenda ujye no mu masasu, ntukagire ikibazo uba." Ubundi Miki ni muntu ki? Miki se yaba yaratewe n'iki cyatumye ahangara koko Mutesi Scovia? Uraza kwihangana neza byose tubise. Naguhaye yambu, urigora ukande subscribe maze tubane. Muhawe ikaze. Ubundi bijya gutangira, Miki yajyaga atuka Regisi, niho byahereye. Miki agahera kuwa mbere atuka Regisi, akajya avuga ati: "Naguha akanyoko." Urabizi neza yuko Mutesi cyangwa se n'undi wese wareba iriya videwo yayiteraho comment. Urabizi ko twajyaga tuziteraho comment, tukavuga ati: "Ese buriya Miki ntabwo azi koko ko afite umwana?" Umutima wawe ukaba wagusubiza ati: "Aramufite." Ese buriya ntazabona ariya mavidewo ari kuvuga ngo banyegereze Regisi muhakanyira mu modoka? Buriya umwana we azavuga ngo iki? Ibyo wibaza nanjye nibyo nibajije. Ariko Mutesi Scovia aho yari yagiye gukora interview, baramubajije se ati: "Nkawe muyobozi mukuru w'abanyamakuru, nka biriya urebye biriya bintu Miki akora, ubitekerezaho iki? Ubivugaho iki?" Mutesi Scovia yaravuze ati: "Ntibakirate ubuzima bwa." Reka mbashyiremo ino videwo muyumve. Murarata ubuzima bwanyu kandi abantu ari indiscipline. Murarata ubuzima bwanyu abantu ari abapagani. Muri iyi si dufite abantu batatu tubana nabo: umuntu ukwanga atakuzi, atarakubona, akababazwa n'icyo wakoze kizima n'icyo wageze, akakwanga completely. None ugasigara umugiriye imbabazi, ukavuga uti: "Se Mana, uyu muntu ubu hazabaho ate? Kazapfa yiyahuye koko? Ubu azize iki?" None ugasigara umugiriye imbabazi aho kugira ngo ubabare. Hakaza undi muntu wa kabiri uhora ugusabira, ugukunda atarakubona. Tukagira n'abandi bantu badukunda, tubana nabo, bakadukundira uko batuzi, uko twakuze, iterambere ryacu, kandi bagahorana kwifuza ko babona dufite byiza biruta. Ariko uyu muntu twanga tutamuzi, tumuzi, kuki tumuha umwanya wo kuduhemukira? Kandi mwese uko muri hano ntabwo mufite imitima yo kwakira uko abantu babavuga. Mushobora kwiyahura, ushobora kwiheba, gusigara wibaza uti: "Eh, ubu abantu ubwo banyitegereje, si ya foto yanjye babonye abantu bamvugaho?" Ntiwari wambaye ubusa, ariko umuntu yakuvuzeho. Nk'uko mumaze kuyumva, ayo magambo niyo yavuze. Ntabwo yigeze avuga ati: "Weho Miki, ntukirate ubuzima bwawe." Nta zina yavuze. Gusa wenda umunyamakuru wari umubajije niwe wakoze ikosa ryo kuvugamo izina rye. Miki byaragiye bimugeraho, byamugezeho akajya amutuka. Ariko ibintu yamututse ntabwo nshaka kubishyiramo, hataba bitarenga binkurutseho nanjye bamfunze. Ahubwo dore aho byapfiriye. Miki agiye gukora ubukwe, Agapromoter yaramubwiye ati: "Ndifuza yuko watumira abantu baza mu bukwe bwawe." Wumva amagambo yavuze. Noneho wumva ahantu iterana ry'amagambo ryahise rituruka, ku buryo nawe urihita uvuga ati: "Se Scovia yari hehe ko atajyana umuntu muri gereza?" Wumva aka kavidewo. Ndabatumiye mu bukwe, ariko babandi bo muri Congo, no babandi bakora abakongomani, no. Bakora abakongomani gute? Babandi bakora inkuru zo muri Congo, no, simbashaka. Ariko ndashaka kubaza nakoresha reka ko bagahenze uyu munsi, nzakwicarira kuko nawe ungeze hano, wa mugore we, ungeze hano. Uwuhe se? Ungeze hano pe. Uwuhe nyine? Ah, uramuzi, angeze hano. Ukora inkuru zo muri Kongo se? Ungeze hano pe. Kuri umugore uvuga ngo wageze iyo ujya, ngo wageze mu ijuru rito. Ese yarongera kuvuga? Ngo iki ningiye gusase? Noneho yadufatanyije na marene. Ibaza naho umuntu ushaka kubwira abantu ngo nimukajya muri salon ngo ya Keza. Ariko rero abantu mufite mu mutwe mutuzuye. Aya, reka dusimbuke iyo step. Ndabikubwiye, nzagufatira umunsi. Njye urabizi ndi umusazi, nzagukorera ikiganiro nutareka kugenda kuri Keza. Salon ye ntabwo arya iwanyu. Uriya ni marene yanjye, ntibiteze guhinduka. Uko wagerageje kudutanya, SMS wagiye umuha zose, arakureba akagufata nk'injajwa. Imana wagize ufite umugabo muzima. Iyo ufite umugabo w'umwasama nkawe, ntabwo rwari kumara akazi. Miki yarabivuze ari kumwe n'umugabo we agaporomota, agira n'aho amubwira ati have wumve ko neza. Miki yivugiye yuko Mutesi Scovia yasaze, kandi uri kubyumva, ntabwo ari ibintu muhimbiye. Ese Miki yaba yarariye iki? Mutesi Scovia nawe yaramushubije. Indaya y'umugore ifite yakira abagabo batatu ku munsi. Ku kwezi ni bangahe? Turafata batatu dukube 30. Yego. Arangije kumusubiza, aramubwira ibyo byose ntibyamubwiye Miki. Ariko nanone ni agatoba, yarongeye arekura akandi kavidewo gatoya katageze nko mu masegonda 10, arakarekura nako. Mutesi Scovia nawe arekura akandi kavidewo katageze no mu yindi minota nawe 10, arakamuha k'umuriro. Ibi bintu ko bikomeje gufata indi ntera, bizarangira gute? Ese Miki kuki nta muntu n'umwe aba ari gutinya? Miki aba yizeye iki? Avuga yuko Regis yamurwanyaga, ariyo mpamvu yahise yikorera ubukwe, kandi koko ubukwe yarabukoze, bwarabaye. We na agaporomota barasezeranye mu murenge, ubu bimeze neza, ni amahoro. Gusa nubwo byabaye, Mutesi Scovia yaranamwandikiye, amuha yambu. Wumve neza ko yanamuhaye intwererano akayitora. Ibaze yuko n'iyi filimi bari gusohoka, Icyumba cya Mama, ino filimi bari gusohora, Mutesi Scovia yamuhaye n'inkunga yo kuyimurikira abafana biwe bamukurikira 200,000, na ngo bajye bajya kuyireba kuri YouTube channel yitwa Agani TV Show. Ariko Miki ibingibi ntabwo abigenderaho, ahubwo akomeza kumwama, avuga ati: "Wa mugore we, ndakwiyamye, mvaho." Kubera yuko hari n'aho byageze aravuga ati ngo yatangiye no kuzajya yibasira marene wa Miki, ngabuza n'abakiriya kujya kwiyogoshesha muri salon ya marene wa Miki. None se uyu mugabo agira iyihe nama Miki, ko Miki mba mbona azikoraho? Uzi urebye neza, Miki azikoraho, kuko nta muntu n'umwe ajya atinya. Miki nta kintu na kimwe ajya atinya. Yatutse Regisi kugira ngo Regisi ari amagambo ashire yatukanaga na Regisi, ni uko yaje Regisi kwikura mwa biriya bintu, akabihunga, yajya amutuka ntamusubize. Kandi ikigusetsa, aba ari kumwe n'umugabo we. Wumve neza yuko n'iyi videwo ari we wari uri kuyimufata arimo aratuka Mutesi Scovia. Mana we, reka nkubwire ngo rwose dusengere Miki ahinduke nk'umuntu w'umubyeyi, ajya ariko akurira abantu bose. Gusa Miki nubwo mumubona, nta nubwo yize. Yagize amahirwe yo kuvira mu wa gatatu segonderi, agiye gutangira mu mwaka wa kane, umuhungu wo mu diaspora abamuteye inda. Akimara kumutera inda, nicyo gikomere yagize. Aza guhura na Regisi rero mu buryo butangaje cyane, nabwo nzababwira ubutaha. Regisi aza kumufasha, amuzana muri comedy, bakajya bakinana. Hanyuma bakinnye comedy ebyiri, aramubwira ati: "Ese nta kuntu wareka nanjye nkafungura igikorwa cyanjye, hanyuma nanjye nkajya mwikorera?" Aramubwira ati: "Kwe ntari bujye unkorera videwo eshatu, muzajya nkukorera videwo imwe kandi y'umuriro irebwe cyane." Niko bahise babikora. Yaramuzinduraga mu gitondo bakajya gukora. Wumve neza ko Regisi yivugiye ati: "Miki ni umuntu utajya ucika intege, kandi icyo yiyemeje aragikora." Bakazinduka bagakora videwo eshanu, nawe akamukorera videwo imwe ya prank, icyo twita nka prank bakoreranaga n'abasheri. Wumve neza yuko mu gihe cy'amasaha 2 babaga bagize views 200,000 by'abari kureba prank, ko biriya bintu nta muntu utarabikunze. Regisi, afande Regisi, kapiteni Regisi niwe wamumurikiye abantu bose, harimo Kiramani, Nyambo n'abandi bakinnyi bose bakomeye bahita bamubona. Miki aza kurengwa, birangira yiyemeye kuri Regisi aragenda, ahita twumva amakuru nyuma ngo yabanye na Aga Promoter, biba birarangiye babanye. Bivuze yuko rero Miki yaje kugira umurengwe. Miki kandi nanone afite ikindi gikomere cy'uko phone ya mbere yari aguze nk'amafaranga yari ahembwe y'umukinnyi wa filimi, umugabo we yaraje abonamo nomero za Regisi, aramubwira ati: "Uyu muhungu muvugana ninde?" Aramubwira ati: "Ni umubesto wanjye uri aho bisanzwe." Ahita ayifata ayikubita hasi arayimena. Nicyo kindi gikomere afite Miki. Rero bavuga yuko ashobora no kuba anywa ibiyobyabwenge, kuko hari n'igihe Regisi yigeze kubivuga, avuga ati: "Miki anywa ibiyobyabwenge," ndetse n'iyo agiye gukora ikiganiro kwa Miya Irene arabanza akamugurira inzoga, akabanza agasinda. Rero Miki amagambo avuga hari n'igihe akenshi na kenshi aba atariwe, ahubwo ari umudayimoni uri kuyamuvugisha wo mu nzoga. Gusa nk'uko byateganyijwe, Miki rwose nihangane, tumusabire areke kurira abantu, kuko Mutesi Scovia igihe n'igihe yakuriza muri gereza. Muhawe ikaze wowe udahwema kudukurikira. Icyo nakubwira ngo kanda subscribe, ufungure inzogera, tuze guhurira mu yandi makuru ya politike. Iyi ngiyi ni Showbiz, mwari kumwe na Dani. Murakoze, ibihe byiza, reka uno mwaka uzatubere mwiza.